bona ikizingo c'amafaranga hasi ndayakandagira no ngomare kuyakandagira wacu kwa yamzinishaga akabona simpanishaganya niba yaravuze gato yo ngo yiwe ntazi kubyina arasize ngwante namanyunama ngo nyuname ndayatoye nija hijya kuri toilette ngo ndebe sangana amafaranga menshi 50 neza niwo munsi ahubwo niyo yagusanze niwo munsi numvishije ko ifaranga zazinuka hinyana twari ko duhumura kandi udufaranga tuvuye kuri banke tukiri dushasha bene kwa tundi ukoraho gutyo ukazawumva ko turagutema namamburaga umutekano namambwira abacu ngo duhindura akabari tuja ahantu bita Kamagendo abariyo tuja gusorezaga ndababwiraga namama gataye amafaranga sino yaguramo ikintu amafaranga natoye twama tuyamwa turayamwa sashi. Hello guys, muraho neza shiti bavandimwe shiti za Soleil and Albert family, turabasuhuje mwese aho muherereye aho bukeye tubifurije igitondo cyiza cy'umugisha ababwije komeze mugira umugoroba mwiza cyangwa se ijoro ryiza bitewe n'ibihugu bitandukanye turimo. Rero nk'uko bisanzwe twongeye twagarutse kuri Soleil and Albert, uko mubibona imbere ya kamera murabona ko dufite umutumirwa wacu, umushumba n'umutwari wanjye ku batamuzi. Rero kagira ngo abanza atangira twibwira ku batamuzi hanyuma dukomeze n'ikiganiro cyacu. Murakoze. Sawa, urakoze cyane twibwira abantu naza ngira ngo wenda uraza gusiga iby'ubutware uko niryo rikuru tijoro hari sigara iby'ubushumba naryo riraza ariko n'iby'ubutware naryo ririmo cyane ko nije mutwe w'iyinzu fana za bindi byaba bapfurero ngo umutwe w'inzu ngo namanjanje. Nitwa Semuka Albert, ndi umukozi w'Imana kuko yaramaze kubivuga, ndi umupasiteri korera umurimo w'Imana mu itorero ryitwa Ambassade Nyakuri cyangwa se True Embassy. Rero ngira ngo birahagisha ibyo kaba umutware wiwe uyu ni umudamu wanje. Urumuki twigire mu Kinyamurenge. Mu Kinyamurenge rero ndi umubano iwacu ni mu Yogobogo mu muhana bita mu Ivumu kuko Yogobogo igizwe n'imihana myinshi. Umuhana bita mu Ivumu rero ni iwacu. Niho ababyeyi bari batuye basigaye babibujumbura mu Cibitoki cya Mutakura. Abari Bujumbura muzabasure mubagereho ababyeyi n'ababyeyi b'akarere barazwi. Yego. Muze ni pasiteri ni revera pasiteri wa kera cyane. Yego. Kaba umwishwa w'abaki? Kaba umwishwa w'abasita. Kaba n'umukwe w'abasinga. Asante cyane. Nibyo warukeneye gusa tuza kugeraho. Navyo byari bikenewe ariko kwibwirana kw'ikinyamurenge. Asante cyane aba bantu turabasuhuje bose aho baherereye. Bagira amahoro y'Imana. Bagira amahoro y'Imana kabisa. Kunda famille yanje cyane. Asante. Ukuyeho Imana. N'abantu beza rwose. Ukuyeho Imana. Kurikiraho famille. Famille niyo ya kabiri. Yego. Turabasuhuje kabisa abantu bose aho baherereye n'abasita. Abasita bo mu Mikarate. Bo mu Mikarate. Wow. Asante cyane n'abasingaga. Abasinga bo mu marango kwirumba. Mu marango. Kweri. Ndabasuhuje cyane rwose abadukurikirana. Imana y'imwijuru ibahe umugisha mwinshi. Rwose. Yego. Turabasuhuje rwose abo dukomokaho bose. Asante Ngabo cyane. yakamasa mu Mikarati Imana ibahize umugisha. Yego. Kuba baravyaye mama. Asante. Yego. Okay, hanyuma rero twagira ngo dusangize ubuzima
wanyuzemo mbere y'uko dushakana kuko wabaye ubuzima bwose ribatera igihe ngira ngo kirekire tubona ko musaje ni kirekire kabisa ni kirekire yego ubwo rero watangira nyine tubwira ubuzima waciyemo mbere y'uko duhura ubuzima wanyuzemo kugira ngo abantu bamenye uko bimeze cyangwa se ubuzima wanyuzemo ubundi kandi dushishikariza abantu badukurikiye iyi channel yacu iracyari nshasha turasaba kugira ngo mudushigikire mudusapotinge kugira ngo mudukore subscribe share ndetse na comment bisabwa nyine byose ntaco bisaba rwose undi yavuze ngo ni umutima w'urukundo rwose nta gihambaye cyane amamega ni yayandi ukoresha bakande gusa no gukanda gusa rero banabyereka abandi munabyereka abandi mu bisharinge byadufasha cyane rero murakoze kabisa rero turakwiyegereje duhe icyo kiganiro cyawe sawa urakoze cyane ariko reka tubanze dusengera abantu yego titwotangira ikiganiro yego naringiye kukibagirwa rwose wabanza ukatusengera nyine kugira ngo dutangire sinzi ukuntu waba wibagiwe gusenga kandi tuba dusenga buri munsi sinzi ukuntu byari binciyeho nanjye sori kabisa kandi nicyo numvaga ari cyo kigomba gutangira kuko amasengesho niyo y'ingenzi niwo musingi ushobora kuba warambonye kubera amasengesho wabaye iyo utansengera wenda zari bigoye kugira ngo mbone cyane rwose amasengesho ni ingenzi mu buzima kabisa kadusenga Imana yego dushima Imana ko duhari tugihaye duhumeka kweri kandi dusengera abantu bahaye badukurikirana Imana izabagirire neza yego ibyo tuvugana bizabagirira akamaro n'abari bihebye bazabone ko zose bishoboka basubizwe mu imbaraga babone ko zose bishoboka cyane Mana turagushimiye shimwe mwami Yesu shimwe mwami Imana yacu wabicubahiro turashimye ko kuri Imana tugushimiye ku gitondo cyiza cy'umugisha watugabiye mwami Yesu uzuvuga bikaba wategeka bigakomera kugira ngo tube turi baya masaha mwami Imana yacu waturinze mu minsi yose itambutse tukaba twongeye kuza imbere ya kamera turi bazima dushima tuvuga gukomera kwawe hari haciye kinini cyane tutaza kuganira n'inshuti n'abavandimwe ariko mwamana we waraturinze waturindiye mu buntu bwawe watugiriye neza twese hano mu rugo wagiriye neza abavandimwe badukurikirana buri umwe wese wamubereye umurinzi niwe mwungeri mwiza niko wavuze ngo uri umwungeri mwiza ngo utazuragirira ibihembo kandi ngo iyo umwanzi n'umurimbuzi ngo ateye intama zawe urazigwanirira ariko umwungeri uragirira ibihembo uwo nguwo ngo atererana intama kuko ari ibihembo aragirira mwami Imana yacu uraturinda utugirira neza reka ibiganiro tugiye kuganira wa Mana we bigira akamaro ku bazabyumva bigira akamaro ku bazadukurikirana mwami Imana yacu bizagira icyo bibamarira mu buzima bwabo bazabone ko muri ubu buzima byose bishoboka bari bihebje bazasubizwe mu imbaraga ubwo tuzongera kugaruka kuri kamera turi bazima tuzashima tuvuga gukomera kwawe kuko uzaba waturinze mwami Imana yacu uzongere dukuze turi bazima n'abavandimwe badukurikirana cyubahiro n'ikuzo bibi byawe shimwa icubahiro kukuri Imana kuva none n'iteka ryose amen sawa murakoze cyane Imana ibahe umugisha kubw'isengesho mudusengeye yego hanyuma rero tuguhaye karibu kuri icyo kiganiro kugira ngo ubashe kukidusangiza urakoze cyane yego ubuzima bw'umuntu ni burebure ni bunini siko ndaburaho mpera kubona nk'imyaka mfite tukaba twarahuye mu myaka ihaye ikaba kuja kugera 40 iyo myaka yose ubuzima umuntu aba yaraciyemwo ni bwinshi
nawe urayikabije. Oya sinyikabije kuko nshobora kuba naragushatse mfite imyaka irenga 35. Urumva rero ubwo buzima bwose umuntu ntiyobuvuga mu minota mikeya ngo bikunde. Ariko cyambere nuko njewe mvukana n'abantu 8, nkaba uwa 5. Ndi uwa 5 ariko mu mbyaro 4. Gute? Ni ukuvuga ngo nkurikira mu mbyaro, ndi uwa 5 ariko mu mbyaro 3. Ni ukuvuga ngo nkurikira impanga. Ni ukuvuga ngo imbere yanjye hari imfura n'umukurikira agakurikirwa n'impanga, nanjye nkabona kubakurikira. Ni ukuvuga ngo ndi umuhungu wa 5 ariko mu mbyaro 3. Birumvikana. Yego. Rero inyuma yanjye akaba abakobwa 2 n'umuhungu. Umuhungu niwe muherezi. Twese twarashatse. Mwese ko muri 8 murahari? Turi 8 turahari. Asante cyane. Twarashatse abandi barashatswe. Asante. Sawa. Ubuzima bwanje rero ndavuga bikeya by'ingenzi. Kuko sinovuga byose. Bikeya by'ingenzi nibyo mvuga. Twebwe umuryango wacu tuvuka mu muryango w'abantu bazi Imana. Uhereye kuri ba muzehe ni umukozi w'Imana, ni Revera Pasiteri wa kera. Uhereye ndetse no kuri bashiki biwe n'abarumuna biwe. Mushiki we yari umuhanuzi Mariyamu. Abantu bose baramuzi. Mariyamu hajya wikaba ndisa twumva wikabera. Ni mushiki wiwe. Mushiki wiwe se n'umwe neza. Nagaza mwumva cyane bamuvuga. Yego. Wewe wari utaravuka. Nageze igihe kimwe guterega story. Nageze igihe kimwe tujanye ibishimbo. Narabijanye ibishimbo. Turagendaga, urumva muzehe kubera ko yakoraga mu ikanisa tiyari gutoraga abandi ngo andeke. Aratoraga ati abantu bazajana ibishimbo. Bashaka no kumpa umuzigo munini. Habera ati uyu muzigo sinzi ko ngushitsayo. Ngo marayika aranyakira. Ngaho. Turihangana nyine tubona tugezeyo ngo marayika aranyakira. Nanjye ngeri kabera mpantegereza ko fura na marayika sinamubona. Ariko ngo ngeri kabera bama bajaga kureba Mariyamu gati musengeneza wawe ari hano. None ga arashaka kukuramutsa. Tiyumva? Uwo munsi natashe mbabaye cyane. Uwo munsi wose namubonye. Mbese no kuvuga ngo iminsi yose wari uzi ko ari nyogosenge wari utaramubona. Nari ntarahagera. Noneho ngo marega kuhageraga. Baramubwira ati musengeneza wawe ari hano. Ati none ga barashaka kukuramutsa. Uwari ugiye ngo kumureba aragaruka atubwira ngo yagiye. Ngayagaza zamugwa nyine akajaga mu ijuru. Ati gata uhari yagiye. Uwo munsi turababara cyane. Ugaruka utamubonye. Se iyo yagarutse biza bigenda gute? Iyo yagarutse ngo yakingura idisha ngo akamenya ko yagarutse, none ngo batuga bakabona kumuvugisha. Hari abamuvugishirizaga ku idirisha nabinjiraga indani. Jega ngira ngo nari kwinjira indani ga musengeneza wiwe. Musengeneza umuntu ye. Sinari kugarukira ku idirisha. Ngo gukunda n'inyogosenge mushiki waso. Inyogosenge mushiki waso. Rero abahungu biwaho bari bose turabasuhuje. Yego cyane. Imana ibagirire neza. Cyane twabise. Bakunda ko banyirarume turabizi. Yego. Ngushaka wewe. Umuhungu wiwe witwa Rawi Matare Rawi. Revisi aba muri Norvège. Yambaye inka. Asante cyane. Turamushuhuje cyane Rawa hari Imana imugirire neza. Hanyuma hanyuma rero njyewe maze kuba umuntu nyine uciye ubwenge, twabanjije kuva mu ivumu tuja kwa Matare, ariko muzehe nyine kubera impamvu z'umurimo. Yego. Yari pasiteri. Hari ibyo muri metodiste bakora
ngo ni za mise en place ibintu byo kugenda batuma abantu batandukanye bamutuma mu Yogobogo kwa Matare bamare kumutuma mu Yogobogo kwa Matare twimuka biba ngombwa ko twimukirayo ni intambara yadusanze 96 ngo rangize kuhadusanga tuza kusubira mu Ivumu kuko mu Ivumu niho hari abavandimwe biwe hariho na kaka ariwe mamaga wa papa umubyara bose bari basizwe n'iyo ntambara abandi bapfuye basigiwe imfubyi n'abapfakazi na hanyuma biba ngombwa ko asubirayo kugira ngo aje muri uwo mu muhana w'iwacu nyine mu Ivumu akomeza abane n'izo mfubyi zasizwe ndetse n'abapfakazi barahamutuma ndetse baza no kuhamutuma abariho akorera igihe kirekire n'umuhana wo mu bagwe wo mu Magaja wari watwiswe Magaja ya mbere n'iya kabiri bose baba iwacu abariho duturana rero twongera turema umuhana nubwo abantu bari bapfuye ariko nyuma yaho rero naje kuhava nja mu Rwanda pamara hafi y'imyaka kingahe za kuhava ni mu Burundi niga Bujumbura kwijabe mvi Bujumbura nja kwiga ahantu biti Mwaro mu Kibumba abantu benshi barahazi abantu twabanye Mwaro abanyabjura babaga hariya mu nkambi y'Imwaro Igihinga bari bavanze n'abantu biwacu muri Kivu turabashuhuje cyane nabo twabanye ku ishuri nabo ndabaramukije cyane aho baherereye abazankurikirana ngo turabakumbuye bazakore subscribe na comment ndetse basabe na nimero turaza kuzitanga bazatwandikire batuzi hanyuma rero nza kuhava inja mu Rwanda nshike mu Rwanda mbona akazi ahantu bitaga mu Mutara Matimba kora kuri station ariko nsubiye mu Rwanda navuye ku ishuri ndamwa vuga ngo kumwe ndamwa nari mfite amafaranga mukuru wanje ni haratuye witwa Munyaneza yaratuye za Matimba ariko sinabamo wiwe kubera ko nabonaga ko ushaka kumubangamira kubera inzoga mfata inzu yanje arundi muhugabo w'abanyabyinshi twari tubana nawe nazadukurikirana nawe azahabibona twari tubana dufata umukozi nawe yari umusiribateri umukozi wadutekeraga ukuvuga ngo mu mugoroba yego aho ngaho waruvuze wabwiye mu byo kunywa inzoga izo nzoga wazinyoye ugeze mu Rwanda cyangwa wavuye aho wari utuye nyine uri kuzinywa natangiye nk'ibintu byo guforoda nkiri Burundi ngaforoda ariko kubera ko umuntu yari umunyeshuri utobasha no kuzigurira gaforoda bukeya mbese ni igititi cy'abandi ni abantu benshi bari babizi ko ariko guforoda ariko ngeze mu Rwanda gamaze kubona akazi abariho gamwa ku mugaragaro ndetse n'umuryango urabimenya togira ubwoba kuko kuvuga ngo ababyeyi bakijijwe cyangwa se b'abakozi b'Imana bumve ngo kuramwa cyangwa se utaranabyigize tiwatekerezaga ko byose birashoboka mu buzima ni ukuvuga ngo umubyeyi kubyumva yobyumva akababara ariko nabyo birashoboka ko ntaco yari kuntwara twari kumwe kandi ntibaretse kuvuga ariko imyaka muntu yari afite tiwari umwana gaho gukubitwa nuvuga ngo barakubwira ukabyumva cyangwa ntubuzumve ariko ntibafataga inkoni ngo bakubite kandi si faranga zabo wafashe ngo wazijanye mu kabari ngo se kubera iki bagiye kumwe ifaranga zacu ngo babogera ariko ni faranga zawe muntu kuba ufite responsabilité yo kwifatira inzu n'umukozi
ubu uri umugabo wigenga. Yego. Nyine mu bintu byatumye nkizwa mu byatumye nkizwa bimwe n'ibyo nabyo birimo by'ababyeyi nyine. Kuko nageze mu rugo mukecuru arambwira ati agahinda nza ngendana ati nuko nza numva ngo uzumwe inzoga, ati kugeza aho nza numva yuko ngira ngo nopfa toja mu ijuru kubera ko mbasize uri umupagani. Iryo jambo ryangizeho ububasha. Hanyuma rero nubwo nabaye umupagani nkora ibyo bintu byose mw'inzoga, hariho impfu Imana yankijije. Izigukiza warakijijwe cyangwa ndi umupagani? Kiri umupagani. Nakoze accident imwe. Twagaza tuva abantu bazi mu Rwanda mu Mutara, twagaza tuva Matimba tukaja kumwera ahantu bita Ryabega. Ryabega niho umuhanda wa Nyagatare uzuserukira ukabona uja na Kigali n'undi umanuka Matimba. Akaba rero tuja kumwera tukava Ryabega mu ijoro tugahita dufata gahunda yo kuja kumwera ku mupaka ka Gitumba. Nuko umunsi umwe umwaka waza urangira turabanga reka tuje kumwera ngo tuje gusoreza ikirori ka Gitumba. Tumaze kugera ka Gitumba turamwa tumare kumwa ngo habe nka saba za nijoro guke haza umugabo umwe ngo ni Fils w'umunyarwanda. Yari afite taxi voiture k'ingande. Yamaza ngo hashike byamuvuga ati abantu bashaka kuja kumwera gw'imiyaga nibaze tujane. Bama bikubita mu modokari. Kandi iyo modokari si na Fils wayitwaye, hayitwaye undi ngo ni Kibuturi. Kibuturi ni izina ry'abantu biri mu Mutara, niko yari yitwa nyine ngo Kibuturi. Nimba bari bavuye Bugande sinzi amenye ico bisobanura kugeza n'ubu. Niwe wari uyitwaye. Bama bikubitamo bose. Namwe se muragenda? Nibyo ngiye kukubwiraga. Bama bikubitagamo bose. Jewe ngo nje kureba umwanya ndawubuze. Aho baruzuye. Undi mugabo twari turi kumwe w'abanyakarama nawe yari jera wa bank. Nawe twamadusigarana aho ngaho yari ifite moto. Ahandi gaba magendaga mama bakuzura baba baragiye. Bagenda gw'imiyaga nakwe turamwa turataha. Ndaryama. Nararyamye ngo habe nka saa 11 sanga bambuze abantu. Ngo ngufate telefone ati ya modokari ga yakoze accident. Hapfuyemo abantu presque bose. Kugira ngo hasigayemo Kibuturi gusa nawe yari yacitse intoki kubera ko yaratwaye. Ariko abandi barapfa twarabashinguye Matimba. Noga kube unabitekereza ukuntu naringiye. Utarava muri ibyo byo. Oya ikibazo tikwari kuvamo. Ikibazo kwari gutegereza uko nari mpfuye. Nari mvuze ate se ku iyo mbona umwanya akagenda muri iyi modoka kuko nanje mba napfuye. Ico kintu kugeza n'ubu nza ngitekereza Imana yarandinze. Ikindi cya kabiri haza mubyara wanje. Si byiza gukoresha amazina ku makamera. Kibazo kabisa. Yaraje aza kunsura. Agere Matimba ndamubwira ati ndaje kukwakirira ku mupaka. Turagenda tuja ku mupaka ngo dushike ku mupaka turamwa. Ku mupaka giho impamvu ku mupaka hari horoshe. Twabonaga n'inzoga zitari zemerewe kwinjira mu gihugu. Iho kubera ko ari ku mupaka hari abantu benshi bazigurishaga. Twashoboraga no kwambuka tukaja no hakujya ahantu bitaga Sofia uvuye ka Gitumba ukaba wona zizana mu gacupa. Nkazakanyanga tizari zemewe mu gihugu ariko bagera ku mupaka ukazibonera ukazima. No arazaza kunda musa ndamubwira ati ndaza kuwakirira ku mupaka. Turagenda udushike ku mupaka turamwa ngo turangize fata moto ninje wari utwaye mushira kuri moto. Turaza neza igihe twakageze nyine Matimba mfitangwa ngo umuntu ari kwikinga ndamugonga arapfa. Twese twamatugwa mu muhanda.
nuko nari nakomeretse simpani bukanto nari nakomeretse uwo muzara wanje nakomereka mu maso ariko ujya ari kwikingiwe ahita acika ukuguru nuko noneho muzara wanje kubera ko yari kugundi mwene se wabona iho yarari ngo ashikiga baramubaza ate se wakomerekeshejwe niki nyuma biragwira ati ya Rubere yazanyigisha moto dukora accident ananirwa kuvuga ko nagonze umuntu menye ibanga ariko n'ukwihangana ananirwa kuvuga ko twakoze accident turi kuri moto tumutwaye avuga ko kwari ukumwigisha ariko wa wundi wagonzwe baramujana bamugejeje CHK icyo shima Imana nuko ibyo bintu byose nakoze iyo accident permis naringira taki ariko nanone Imana irandinda polisi ntizaza gupima kuko naramaze mpita kujya kumwe inzoga biza bituma umenyana n'abantu nari nziranye n'abantu benshi ku buryo si buri muntu wese womenyana nabo nari nziranye n'abayobozi bose presque b'imirenge buturere polisi zaho ngaho ku mirenge ndetse n'izo mu turere uwari pimaga impanuka mu karere twari tuziranye ndamuhamagara mubwira ko nakoze accident arambwira to kubwo wakoze accident nta kundi wihangana ariko nanje sinza autorize abantu ngo baze gupima accident wihangane nta kibazo nuko arambwira ati umuntu wese umupolisi uzoguhamagara akubwira ko ibintu za accident uje kwisigura hejuru ya accident wakoze uzamubwire ko twabivuganyeho nzamenye uko mbikora bigire hanyuma famiye y'uwo muntu wagiye CHK baraza bansaba ku mafaranga ngo yo kugwaza umugwayi baheza amafaranga ndibuka ngira ngo nabahaye nimba ari 15,000 z'amanyarwanda uje gusura umugwayi nuko sivye ico ntakindi kintu nigeze tanga ibyo navyo ndabishima Imana kuko nayo yamfashije cyane kabisa rero mu cyamake ni nk'ibyo ariko turaza kugera ku ntu nakijijwe rero ariko gato tarahagera hari amafaranga azapfa nabi hari amafaranga nigeze guhisha ngo nsinya jane mu kabari ngo abandi batayamwe ngaruke ndayabura 50,000 nyashira munsi yibuye byari iruhande rw'ibarabara ku musozi ndavuga ati n'iminyajana mu kabari barayamwera reka nyahisha hano munsi yibuye sinza mbimenya nimba ibyo buye no banarariye naramaze gusinda no mu gitondo nagiye gushaka ndahebura shobora kuba narariyobewe none narariyobewe mwijoro simtekereza ko hari umuntu waza umbona hari mwijoro ayo mafaranga rero nimba baraguye umuhanda bayaguyeho ayo ngayo agenda gutyo twagaza muri weekend twagaza tuje i Kigali tuvuye mu Mutara tukamwera ahantu bita kwa Agnes tukava kwa Agnes tukaja gusoreza ku witwa Jire i Remera ni utagaza ukinga iho nukurara mu bzina bugaca rero ibyo byose nibyo umuntu yaciyemo ndibuka undi munsi kandi ntora amafaranga mu kabari ntari ko mbyina kujya mpaya mbyina umukobwa yarahagurutse kumzinisha ngo dutangire kubyina bona ikizingo c'amafaranga hasi ndayakandagira none ngo mare kuyakandagira wacu kwa yamzinishaga akabona simpanishaganye niba yaravuze gato yo ngo yiwe ntazi kubyina arasize ngwante namanyunama ngo nyuname ndayatoye nija hijya kuri toilette ngo ndebe sanga n'amafaranga menshi 50,000 neza niwo munsi ahubwo niyo yagusanga niwo munsi numvishije ko ifaranga zazinuka hinyana twari ko duhumura kandi udufaranga tuvuye kuri banke tukiri dushasha bene kwa tundi ukoraho gutyo ukazawumva ko turagutema namamburaga umutekano namambwira abacu ngo duhindura akabari tuja ahantu bita Kamagendo abariyo tuja gusorezaga ndababwiraga namambwa ataye amafaranga sino yagura muri kintu amafaranga natoye twama tuyamwa turayamwa yo safi
yose ayo nasigaje make yatwaye bukeye rero ikintu cya mbere kiza gituma umuntu asesa ni ubupagani. Umupagani arasesa sinza mbimenye impamvu ariko mu ncamakeya ni nk'ubwo buzima nanyuzemo. Muza gukizwa ute? Gukizwa rero ko hari ijambo mukecuru yambwiye ringiraho imbaraga. Ndetse nahura n'abavandimwe banje nabo bakambwira nubwo batavugaga batomboka cyangwa bagira gute ariko bashiragamo akantu ko gucumita ariko kakangera ahantu kakambabaza numva surangira kwa grand frère mukuru Musabye wiwe ahantu yari atuye i Burundi mu nkambi Musasa. Aguma kumbwira ati se ni gute sumwe inzoga vuga ngo mu bana ba muzehe niwe ugiye kumwe inzoga. Ibyo bintu kweri nibyo, ibyo bintu utagaciro bifite, utagaciro byoguha. Twese turakijijwe, muzehe yakijijwe, ni umukozi w'Imana, yaratureze mu ijambo ry'Imana, aho kumva mu bana ba muzehe ngo niwe we uhaye umwe inzoga. Ako bavuze kose nkakabika, bavuze kose nkakabika nuko orangize uriya umuhamagaro nashatse kugereranya none nk'umudamu. Kugira ngo umuntu abone umudamu nuko uzubanza kuba warashakishije, uzubanza kuba waramushatse kubera yuko uwo muri kumwe uyu munsi si uba waraterese mbere. Habe nawe turi kumwe uyu munsi si we naterese mbere. Nanje si we wanterese wawe. Nanje sinje waguterese mbere. Nukuvuga ngo baciye mbere ni benshi ariko mbana nawe. Niyo mpamvu nanje nari mvuze ngo umuhamagaro mugereranya niki nugereranya n'umudamu. Hanyuma nubwo namwaga gutyo mu Rwanda ariko ahantu nasengeraga mu Banyarwanda. Nakoraga imirimo yose y'ikanisa ngatanga kandi ndi umupagani imwe ariko ngatanga ibintu zose amaturo za 10 ibisabwa fundraising yaba ngakora gutyo. Sinigeze mba umupagani ngombe jewe sinigeze nja hanze ngo mvuge ngo sibe ku cyumweru gusenga. Nagaza nsenga ariko abantu bazi ko ndi umuntu kandi nashika mu ikanisa tibokora fundraising ureke gutanga. Ariko ibyo byose none byari byo mpfa gusaga kuko nabitangaga ndakishishwe. Nari igikona gifasha umurimo yandi magambo ari igikona. Nari igikona gifasha umurimo. Ko Imana ndozi ko Imana yakoresheje ibikona by'amerwe bigemurira Eliya ko bamwibagiwe biragemurira Eliya kandi Imana ibi bihereza inyama. Igikona nico kintu gikunda inyama cyambere kibaho. Ariko Imana igiha inyama kigeza kwa Eliya kitayiriye. Nanje nari igikona kigemurira abakozi b'Imana. Nagaza ngemura ariko tamusaruro. Okay, hanyuma rero uko naje gukizwa ndetse no kugeza mu rwego rwo kuba pasiteri. Inza kuvayo akazi karashira nza kuvayo nci Burundi nja mu rugo. Mwumve mu rugo kera numva muri jewe tangiye guhinduka. Ndavuga ati ndumva kubivamo ntabuzima bwazo. Usansibilije mbese usansibilije mfata umwanzuro. Niyo mpamvu nanje buryo umuntu ntaza akizwa ngo nuko abantu bavuze cyane. Uzukizwa kubera umwanzuro wawe. Umwanzuro. Rega ubundi ikintu ikigora ni ugufata umwanzuro kugira ngo ufate umwanzuro. Ta muntu muri ubu buzima gufatira umwanzuro. Kandi umuntu uzokubesha ngo yakishijwe ngo kubera gutinya ngo abavyeyi ngo kubera gutinya ngo kubera kwigishwa ngo kubera gutinya societe. Ngo sinsi wenda jewe simbyemera.
njyewe nakijijwe kubera umwanzuro wanje jenyine numvishije ko ibyo ndimwe atari byo tibinkwiriye ku mwana wa pasiteri. Hari igihe ushobora gufata wa mwanzuro ariko kandi cyangwa se ugatinya sosiyete mu abantu ukavuga ati hano abantu bashobora kuba bazabangaye, ariko muri wowe utarifatira icyemezo uzabongera ukazisubiramo. Nibyo by'ibyo rero, iyo utinye kubera amaso y'abantu wongera ukabisubiramo kubera bajya abantu wabitewe no gutinya abantu. Ariko jewe nafashe umwanzuro ku giti cyanje. Tekereza ikintu cya mbere natekereje ukuntu ndi umwana wa pasiteri. Icyo cyonyine. Cya kabiri, tekereza ukuntu mu bahungu 6 bamuzehe ari jewe ugomba kumwe inzoga. Ikintu cya gatatu, tekereza ukuntu tuzadukorerana inama na bene Semukeya natanga igitekerezo bakavuga ngo nico ubusinzi. Urumva nicyo kintu, cyangwa natanga igitekerezo bakagitesha agaciro. Ibyo bintu ni iby'abasinzi, ni umusinzi. Watanga ikibazo ngo ifaranga ziwe zazija mu nzoga, watanga ikibazo nticyumvikana. Ibyo byonyine bituma mfata umwanzuro wo kuvuga ngo ngomba gukizwa. Ndaza ino muri Kenya. Mbese waje muri Kenya naza muri Kenya inzoga naziretse, nafashe umwanzuro. Ndaza ngongera ino ariko nta musengesho nasenze. Wari waravuze ngo uzushaka nari narasenze ndambwira Imana ngo Imana izandinde umugabo w'umupagani. Nabonaga ukuntu abantu b'abasinzi bajya batesa abagore babo. Ndavuga ati Mana uzandenge iki gikombe kizondenga. Uzi gusenga n'ukuri niwe wa mbere. Umugabo umwe wo mufurero yasanze uwaba agiye kujya, uwaba ashaka guhungana ibyo kujya. Barangiza aramubwira ngo nimba ari ibyo kujya, nimba ari umutsima ngo wuzane, ngo dogiteri yambujije kujya umutsima. Aravuga ngo se yarakubujije kujya umutsima? Ati uwo mudogiteri ati ni uwa mbere kuvura. Azi kuvura. Umudogiteri wakubujije ibyo kujya, uyo dogiteri akahasha ngo amare gupfundura uwababona n'umutsima n'inyama. Aravuga ati niyo mbibonye nza numva shaka kubijya, kuko iyo mbibonye bizanama numva nanone nimba ari ugufaga nanone mfe. Uwaba aramubwira ngo genda weshimiye umuganga, gende wubahe amabwiriza baguhaye. None nawe uwo muganga uwo mufurero yavuze ngo uwo muganga azi kuvura, nawe uzi gusenga cyane, uzi gusenga kabisa. Kubera kuko iyo duhura muri iyo myaka byari bikomeye. Kubera ko mbese nanjye bakuru banjye bose bashatswe, mwacu turi abakobwa 5. Hariho umwe naho ugira umugabo utarakizwa umuvuguvugu. Vuga ngo umupagani apana umuvuguvugu. Haba umuvuguvugu haba n'umupagani. Noneho nkiri mutoya nyine nari nkiri muri segonderi, akambwira ati mwana wa mama nuja gushaka uzagerageze usenga Imana, tugashakwe n'umugabo w'umupagani. Noneho nareba ukuntu ari kwikomporta mu rugo, ndavuga ati Mana tukampeza umugabo w'umusinzi. Niho nakuye icyifuzo cyo kugira ngo nzosengere umugabo w'umukristo. Urumva rero abadukurikirana muzosenge. Nugusenga rega umugabo yavuye mu masengesho cyane kabisa, kandi umugabo mwiza. Umva nawe ubwiza bw'umugabo si isura. Reka mbabwire ko uraseka. Ubwiza bw'umugabo si isura. Ubwiza ti wowe bufata ngo bushire mu isafuriya ubuteke uburye, tibishoboka. Ubwiza bw'umugabo ni imico ye, ni imyifatire ye, nuko atunze urugo, no gutunga urugo. Nibwo bwiza bw'umugabo cyane rwose. Ubwiza bw'umugabo si isura ngo uzuja mu bantu werekane ngo nguyu umugabo wanje fizikema, ariko stress zarakwishe. Imagine Shangicyo sibwo bwiza bw'umugabo. Rero muzasenga Imana ibagirire neza, ibaheze, Imana izayumva amasengesho. Hanyuma rero maze kugera hano muri Kenya, nsengera mu makanisa atandukanye,
nabanjije gushikira za Gidurayi sengera mu kanisa gitwa Wad turahatura abariho nza no kugushakira niho nza kugushakira aho ngaho ese hajya hari muri Wade yabawe nande na Revera Ngendahayo Joshua niho twakoreye ubukwe tuva muri Wade tukimukira Kayole urabyibuka ndabyibuka tumaze kuva Kayole twaje kuja Junction turasenga muri Rehoboth kwa Apotre Bisenga turabasohoje kabisa ba Rehoboth turabasuhuje jo narababonye benshi tunabihanganisha kuba barabuze umukristo wabo ndetse n'umuka pasiteri yego natwe n'ukwihangana twese kuko natwe ni mwene wanyu ni muramukazi wawe n'ukwihangana pasiteri turamwihanganishije kubura abadamu inshuro zingahe no kuri birababaje pe uzosenga Imana biragoye Imana izoguheze kuramba urera abana ahubwo ga nuwofaga agapfa umugabo ese kugira ngo umugabo apfe mbere no kugira ngo umugore apfe mbere wewe urabona ari nde wapfa mbere umugabo sinshaka singiye kwikwihereza ngo nikunde ariko umugabo no wapfa mbere kubera iki kubera yuko umugabo iyo yapfuye umugore asigarana abajya abana be akabarera neza kuko arabe ariko iyo umugore apfuye umugabo azana undi mugore akabasha muri babana batarabe akabafata nabi nicyo kibazo kurumva rero ico ngicyo cyonyine cyotuma umugabo apfa mbere y'umugore kandi habe nubwo wowe ubona umugabo habe nubwo wowe ubona umugabo ukajana abana bo muco wacu wa Kinyamurenge ntibiba nari mbivuze in case vyoba kuko bano bantu tutuyemo n'abanyamahanga ibo baza bashaka abagabo benshi ariko in case vyobaho wewe ugashaka undi mugabo ugufite babana bo baho neza kurusha uko umugabo yoshaka undi mugore kuko bari abana nabawe nabo uzobyara nabawe ariko nzanye umugore aba bana sabe ariko abazobyara nabi aba ngaba bafata nabi kuko basizwe n'undi mugore rero hanyuma tugeze Junction urabizi ibyo muhamagaro wo kuba pasiteri nawe wabigizemo uruhare ndagushimiye asante ndebuka cyagihe twari ko dushakisha itorero dushakisha ushobora kutubyara ngo dukore ikanisa dufungure ikanisa tuza kuvugisha umugabo mwari muri Australia bisa nibidakunze ariko Imana kujya izireba umuhamagaro Imana kubera ko yabonye ko mbishaka gukorera Imana kandi ikabona afite uwo muhamagaro impuza na Revera turi kumwe ubunyine Revera Mushonda ndamushimiye Imana umumugisha n'umwungeri mwiza Imana umumugisha pe n'umuryango we iraduhuza mare kuduhuza turataramana turasengana dufata umwanzuro wo kuza gukorana nawe ngubu niwe dukorana ariko buriya Imana iziguheza ikintu washatse yego nta kintu kiza cizana bazaba ngo ntakiza cizana usibye ishano ariko ibindi byose birashakishwa urupfu rushaka kwizana ibyago byo kwizana ariko ibyiza ibirori imibereho myiza irashakishwa rero nibyo byibyo rero buri kintu cyose takizana kirashakishwa kubera ko twagishatse bituma rero Imana nayo ikiduheza rero turashima Imana gusa kubera wenda umwanya dushobora guhagarikira aha ngaha kugira ngo tuzaze wenda undi munsi tubaheze pariti iburaho yego iburaho ni iyihe ngayibaze nawe niyo ngiyo hari indi pariti iburaho irabura kabisa nzayibabwira ubutaha asandi cyane iyo pariti rero ikubiyemo wewe ikubiyemo abana n'urugo rwacu ko turumeze yego kuri uno munsi asandi
murakoze cyane. Yego. Ndumva ijambo ryawe. Yego. Tugana ku musozo. Murakoze cyane. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha kuri ubwo buhamya ndumva ari burebure cyane. Urugendo rw'ubuzima burakomeye kandi ubuzima mbese ni nk'igitabo. Ntabwo wakirangiza, ntabwo woguheza Bibiliya ngo birenze igitabo wama uyivuga aya masaha kero ngo burayirangije, ko ubuzima bugenda twaciye ku mayange. Rero uzagaruka kabisa wongere uduheze pariti ya kabiri. Ndahari rwose, ubu waramfatishije kuko ubona nawe ntabwo byoroshe. Yego, ni inshingano ariko iyo bibaye ngombwa turaboneka. Asante cyane. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha ku badukurikiye, mukomeze mugubwe neza, mukora ama subscribe, share ndetse na comment. Naho ubutaha. Yego.